waje gusangira n'abamuzehe ariko ubundi ubonye ibyo wakoze urasohotse kuramusunika amaguru ngo yigire bitambuke kibise ni ibiki bibiyo nimba ari vision imuza mucita gute televiziyo muze televiziyo televiziyo ah ni televiziyo uno mukobwa urabona kuvuga gucyo kurabona umutsima yacumze reba reba uno mutsima uno mutsima se umutsima uvuze iki data umutsima uvuze iki umwana uhaye usunika umukaza anaza kurakura kuri ni ikizira kurabona adafite umuco nose ni nuke ni kadafite aya mahanya ona mahanga mwaje namye mbona ko ari ese ko ni umuco nyabaka ese ubundi uzugira ngo ubusirimu ubusirimu ni iki ubusirimu ni mu mutwe tukongere tukongere ukuntu uzurabera kuri bambanda mama wa kibonge tuzubona ko bazabambara imbere ya muzehe ubu uvuye aho umeze gutya mana nyagasani we ni iki kuko nakukoreye cyatu umugabo wanjye amera gutya yewe wa mugabo kuri amusini imbere y'abana ukamwicara hano hasi uhisamo gutaha ndatashe rwose reka njye iwacu reka nigire iwacu reka njye iwacu ntatega amatwi abana n'abanjye yego ariko rero nawe n'abawe nimba utashe ujana abana kandi uyu murumuna wanjye na mushiki wanjye mfite ababyeyi kandi n'ikindi n'ikindi sinagushatse ndafite ababyeyi nimba utaha naje ndabasanga aho baramaze nanjye ndabafiteho ariko rero uzayagura ifaranga zingana iki nubwo wabigura miliyoni ntabizo ngizo bibaho tibibaho mu muco wacu nta muntu wigeze kuhene mfite diplome ibivuyira none ngo muhe ihene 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 njyewe nzogukwe njyewe njyewe nzogukwe Kompanyo mbona riba kure ririmo. Kano no ndatanga. Kwiba kuri ingana gucya. Ayo. Onda ho. Kigendaje nakubwi kibazo nagize. Unyuzamo ni posho ninga urasa. Ndagira ngo ngahe birunsamera umurongo umwe wamfasha 17. Harawo ngo tugahoze kirenge cawe mu nzu y'umuturanyi. Kugira ngo ataguhararuka akakwanga niko igitabo cavuze imigani wa jokaye uribumba tugere ngo ubwo nubwo akoresheje irindi jambo nakari kari ku mutima wawe kandi nakumvisha tugere ngo nahanga isirange ejo bundi na uzoza guhuna nzokwereka uribumba cyane ason ubuga ni ukivuga nabi ejo bundi waraje ufite amavunja niko yewe ejo bundi noneho agize gutya nza mu ikorari ngiye kubona nama nsanga umwana ni ikiyo ni umupanga neza neza none naje nadesize kwinjira ikorari kandi wewe uri kontigite uzompe naje nzozaga nyobora kugira ngo mprofite uri hamwe noneho urabizi ko wowe noneho ntuzi kuririmba cyane ariko noneho uje nzokwigisha umunsi umwe gusa Samusoni yamanutse nka gutya oya ngahe gasubiremo numve Samusoni yamanutse ahubwo reka nzabwire pasiteri tuzokora amatora noneho y'abakondikiteri nindangiza noneho jewe nzobikina na pasiteri imitwe niturangiza ube noneho kondikiteri noza nama nkubita idanse gutya nizere ko ntari kurota nari nikanze narigize gwarashe aho uko ni inzira nyine zo gukizwe dukizwe tureke brage mwana mu bintu byahese uvuze ukuri ndi gusoma muri zakayo uzi ukuntu wari aravuga zakayo ibice bitanu umurongo waka anga waka uzi ukuntu wari aravuga haleluya wowe ko ndakubwira ikintu uzomye muri bibiliya aho kuvuga ngo amena kamu ukuntu wogoshe niwe udafite ubwenge Ha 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 ha
nanje nuko ntazanja mu kanisa umusta simwe bibitubere isomo sha bitubere isomo abavuga butumwa aba pasteur abaririmbye ndetse nabana bato muri Sunday school muza musomye komana we uko kunyirenge kwibikoresho by'ikanisa koreka mbitware nubundi ikivuka cyonke 30% wagize ngo ni makeya Abdul ibikoresho nakubwiraga nibi nibi urabibona ute ah kibazo ariko irengere nkaho kidare cyarashize gifite ivumbi cyangwa ngasuko wagifite ivumbi nuko gikora niko mwana juma byukanisa ndabikeneye nshaka ikote ryanjye mbere No. No. I'm going to go to the next week. No, ntabwo twaje hano guhamagara inzego za leta cyangwa gukosana twaje kumara ikibazo mufitanye mwembe ikibazo uko nuko kimeze kose oya habe n'iyo yihamagara no gukoma wonkoma se urya ndyamye ku buryo wonkana niko turabasaba kumvikana ndamukoma niko pasteur ndatabaza naguma kugira kuri nanjye nyo kuboma ndabasaba kumvikana ndamikino ganza ngira yeme murete